Komeza kugira ibihe byiza ahantu hose uherereye, waba uri mu Rwanda, muri Afurika ndetse n'ahandi hantu hose waba uri ku isi. Nkomeje kukwifuriza imigisha myinshi mu byo ukora byose. Twebwe twitwa Nzoro Business Group Limited. Iyi akaba ari kampani ifasha abantu kugura ndetse no kugurisha imitungo itimukanwa. Tuba tugufitiye ibibanza, amazu akodeshwa, inzu zigurishwa ndetse n'indi mitungo yose itimukanwa. Ndetse nawe ushaka kugurisha umutungo wawe utimukanwa, ni ikaze cyane muri Nzori Business Group Limited, kuko turagufasha ukaba wagurisha umutungo wawe utimukanwa kandi mu gihe gito cyane tukaba twakuboneye umukiriya. Si ibyo gusa kandi, dukora n'ibyo bita property management, tumanaginga imitungo yawe. Ndetse ibyo nabyo, uramutse ukeneye iyo serivisi, wagana Nzori Business Group Limited, turabikora cyane. Kuri uyu munsi rero, nk'uko uri kubibona ku mashusho, tugufitiye inzu nziza iri mu kibanza kinini cyane, iherereye i Nyamirambo ku Mumena. Iri ahantu heza mu kibanza kinini nk'uko maze kubikubwira haruguru, gifite 25 kuri 30. Iki kibanza kirimo iyo nzu nayo muri kubona ku mashusho, ariko yubatswe mu buryo bwa kera. Iyi nzu ifite parikingi ndetse na jardin byiza cyane kandi binini. Iyi nzu kandi ifite ibyumba bine, ikagira salo ndetse na toilette mu nzu. Si ibyo gusa kandi, iyi nzu ifite igikoni, douche ndetse na toilette hanze. Birumvikana ko ifite toilette imwe mu nzu ndetse indi toilette ikaba iri hanze. Igiciro cyayo ni miliyoni 35, ariko zishobora no kuganirwaho. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro kuri iyi nzu, wahamagara 0788486797 cyangwa ugahamagara 078230123. Si ibyo gusa kandi, ushobora no kutugana aho dukorera, ni hano ku Muhima, hafi ya feruje zo ku Muhima, hafi nanone y'inyubako yahoze ikoreramo Yamaha. Iyo ugeze muri feruje uhita ubona inzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Aho ngaho niho dukorera, niho wadusanga kuko niho dufite biro. Si ibyo gusa kandi, ushobora no kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu, haba Facebook, Twitter, Instagram ndetse na YouTube, wanditse Nzuri Market. Ndetse ushobora no kudusura kuri website yacu, ariyo www.nzuri.rw, ubundi ukagenda ubona indi mitungo tugiye dufite myinshi, bityo ukaba wagura cyangwa se ukarangira bagenzi bawe cyangwa inshuti zawe imitungo myiza wabonye dufite. Si ibyo gusa kandi, ntiwibagirwe gukora subscribe kuri channel yitwa Nzuri Market, ndetse ntiwibagirwe gusharinga iyi video yereka inshuti n'abavandimwe, kugira ngo nabo barebe iyi nzu iri mu kibanza kinini cyane, iherereye i Nyamirambo ku Mumena. Ni ikaze cyane muri Nzuri Business Group Limited. Buri serivisi yose dufite tuyitanga neza, kuko iwacu umukiriya ni umwami. Iyi ni Nzuri Business Group Limited.